yo imani biteho uwabakoraho anyerera atakare muri boridire mwe mwikomereze twese kandi dibidufasha mu ngenda sinzagira isi yose ivuge birumvikana isi nibwo igiye kugira amahoro kandi ubupapa buzarangirira ntabwo buzongera kuba ukundi ibyo babe babizi abanditsi b'amateka bandika ibyo icyo ni kimwe ubuyobozi isaha n'isaha banitege nari mu makorosi yose nayavuyemo ubu ndahitegeye wagira ngo n'abikira mu ruzi baranduzi neza n'ab'imuhango wabo w'abahanga barabizi ko njye ndi umusaza w'uturuhangara ibigoye ibyagoye abantu ibikomeye nibyo mpangara hanyuma nkakora umuti isaha n'isaha bafitiye uba ushatse kuvuga iki ni ukuvuga isaha n'isaha ikirenge cyane ndagikandagiza muri perezidansi ya repubulika y'u Rwanda kandi mu buryo buzabutunguranye icyo ni kimwe icya kabiri nzahasesekara nka perezida wa repubulika mushasha isaha n'isaha njye sinjya mbaha itariki cyangwa isaha cyangwa ngo ukwezi cyangwa umwaka ubigenje ute sunyuze he ukwiye imbaraga birumvikana umuntu uzangaya ko nta mbaraga afite azasa nkaho avuga ko Uwiteka atagira imbaraga icyo ni kimwe icya kabiri bisa nkaho aba barimu leta zishyiraho kwigisha abaturage abanyeshuri ibihangano muri bo ko babaha ibihangano bitabatera ingufu ariko nimba bazi ko bazanye abarimu bagisha abanyeshuri bakagira ubuhanga n'ubumenyi n'ikoranabuhanga muri byo ubwo buhanga rero ubwo nzakoresha nsesekare muri perezidansi kuko njye nabonye ubuhanga bwa nyabwo ntabwo njye ni babandi bapfunyikiwe ibibiri biri batazi gusoma no kwandika kandi barasoje za kaminuza hirya hino birumvikana ubuhanga n'ubuhangange bwanjye kandi nkumura kuwiteka binyuze mu itiyo ya theokrasi apana tiyo tekinokrasi iyo niyo mu nzira ya demokarasi yihuse kandi y'amahoro y'akataraboneka y'agatangaza batamenyereye ku isi ya rurema iyo niyo igiye gutuma isesekara muri perezidansi kandi nzarahira manitse akaboko k'ikiganza cy'akaboko k'iburyo ase barafida ko buri kintu cyose ukivugaho yaba ari siyansi cyangwa se n'ibindi bisanzwe wize ibijyanye n'iki ku buryo cy'ibyo bintu byose ubutama iyo uri mwarimu mpuzamahanga international world professor or world professors ugomba kuba warakamiritse buri mu kintu cyose gikomando n'imitekerereze n'imigenzo n'imigenzereze yacyo ubizi neza gisivilian na civic education yose ugomba uburezi mbonera gihugu bwose ugomba kuba ubufite hafi abantu ni ukuvuga international culture umuco mpuzamahanga yose uyifite urya mu mbumbe mu gusigasira umutekano muri peacekeeping operations ugomba gusigasira umutekano ku rwego mpuzamahanga mpuzamakuru ibyo byose urumva ugomba kuba uri international mwarimu mpuzamahanga noneho birumvikana n'insigasira amahoro ku isi abantu bazabona akanya n'agahenge bibonera amahoro bubaka isi y'amahoro Uwiteka azadusangaho hanyuma Imana ivuge mwakoze umuti nanjye nze mbakorera umuti wanyu hanyuma noneho tubwire ishyaka ruda uvuga ibikorwa byinshi bigabo n'imigambi mufite umutungo ungarute ku buryo ibintu muzabikora tuzabikora twe niyo mpamvu muri ruda tutakanya kotezasiyo twaritanze icyatumye duhaguruka nk'uruhara uko ruhaguruka ruza ku mutwe w'umusaza iyo ruze ntirusubirayo ariko hari bigeze mbona ruhaguruka ku muntu rugasubirayo rujyana nawe njye nahagurutse nzezanye n'ubushobozi bw'akataraboneka imizi n'imizinzi n'imiganda twahagurukanye n'abaturage turi miliyoni 11 n'ibihumbi 100 urumva ubwacu turi ubukungu ubukungu bujya kugurira abandi nabo urumva njye umusaza ringirida politiko ringirida kizigenza mwarimu w'umunyapolitiki mpuzamahanga kandi umuhanuzi w'ukuri atari ba bahanuzi ba kera bagiye bahanura ibinyoma ibitari byo hari n'abahanura ukuri igice kimwe ari ikinyoma bakoresha amarangamutima yabo ariko ubu ngubu ni ubuyobozi bushingiye ku buhanuzi bwa nyakuri ni umuhanurira ngo ukore iki iki ni kibi these are do's and these are don'ts ibi biremewe ibi ntibyemewe ubahiriza ibyo n'unyuranya nabyo urisanga mu kaka
umwana iragufatiramo imundo manaho muri pesa hanyuma iyo karita wambaye isobanuro y'ikiburiya iyi ni service card ya perezida ku rwego mpuzamahanga wigeze tumva yundi perezida iyo mpamvu nta wundi ugira ikarita service card nk'iyi international political service perezida bamuzi perezida ntabwo agira ikarita ubundi bamuzi wakabimenyesheje mfite karita nuko nazizanye impinduramatwara ya demokarasi yihuse abo bakoreshaga demokarasi yari isanzwe ubwo ni uko bitwaraga ariko demokarasi yihuse ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu kuko ningera Nigeria bazajya bayibona bavuge ni wa wundi twabonye w'i Rwanda ningera Kameruni bavuge asalamu alaykum agiye w'i Rwanda birumvikana ningera Vatikani bazavuge Roma yose service card ya perezida turayizi birumvikana ntabwo bizangora nzajya manika ikiganza cy'amahoro mu idirisa i Vatikani bavuge amahoro masamasa tuyakiriye mu mitima yacu kandi hose amahoro azababyarira urukundo ubumwe bwakiremwa muntu umubano mu bantu uzatera imbere ku rwego rw'isi nta byorezo bizongera kubaho nta myuzure nta mitingi dusoreze ku butumwa bwiza wagenera abanyeshyaka abayoboke b'ishyaka ryawe birumvika ubaze ikibazo cyiza kaminuza mpuzamahanga mpuzamakuru wagira ngo ikibazo uhereye ka Harvard University iwabo w'abahanga n'amakerere na Butare hano i Huye n'ahandi hose Banyarwanda kazi nuko twatangiye tubasuhuza tukadusoze n'ubundi tubashimira kuba mwaje ukurikiye abaruda n'abaruda kazi imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga uyu ni umusaza Barafinda Sekikubo Fred umunyapolitike mwiza mpuzamahanga mpuzamakungu mwarimu w'akataraboneka ugiye guhuzahuza aya mahanga yose nyagira umudugudu single file village uwo mudugudu uzagira amahoro ugerekeho amahoro ugire amahoro n'amahoro y'ibihekane ubw'iyo mpamvu ikomeje abaruda mwese abari imbere mu gihugu n'abari mu karere k'ibiyaga bigari n'abari muri afurika hose United States of Africa to USA to n'abari ku rwego rw'isi u Rwanda kaduharanire turugire umurwa mukuru wa Afurika na Afurika tuyigire umurwa mukuru w'isi isi igira amahoro n'ituze bituze mu mitima ya kiremwamuntu hanyuma nitugera ku rwego mpuzamahanga muri Security Council mwese muzavuge igitego cy'umutwe nicyo hasi umusaza Barafinda Sekikubo Fred umunyapolitike mwiza w'amahoro mpuzamahanga mpuzamakungu yatwizeza cyari cyo nticyari igihimbano cyari cy'umwimerere kandi cyaturukaga ku Uwiteka muri iyo kurase payipulayini mu itiyo mu murongo ugororotse uturuka ku Uwiteka bana iyo tekinokarasi murakoze cyane mwese abanyamakuru mbaye mbashimiye imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga sinagenda ntashimiye abarimu mpuzamahanga nimwe muzamfasha kurwanya iterabwoba ku isi nimwe muzamfasha imiyoborere myiza n'ubuyobozi bwiza kugira ngo bugere no ku baturage iyo mu byaro ahatari imihanda ahatari ibiraro tuhubake neza ahatari imijyi tuhagire imijyi ahari imipaka abaturage bapfa bazira imipaka n'ingaruka zayo muzamfasha mujye mutunga abaturage kamera nimuhasese karagaze birunda nk'uko nguko berunze no mu nzira biba amahoro masamasa mujye muza kundeba nimutaha amahoro noneho Rwanda abanya East Africa mwese n'abanyafrika n'isi yose abaturiye isi yose imigabane yose yambu musaza umuhanuza jambo perezida w'akataraboneka mpuzamahanga mpuzamakungu mbasezeyeho Imana ibiteho uwabakoraho anyerera atakare muri boridire mwe mwikomereze ariko Barafinda nubwo reto kwasoje ariko uvuga ibintu birimo amagambo y'ubuhanga n'ubusizi waba uri umuhanzi wafite igihangano runaka wahimbye ikindi birumvikana njye ndi papa demokarasi yihuse ku rwego rw'u Rwanda no ku rwego mpuzamahanga birumvikana njye ninzajya mvuga buri muntu azajya yitoranyirizamo bimwubaka nka vitamini D icengera mu misokoro ye hanyuma nanjye niko nzamenya ko inganzo nyifite urakoze cyane yego namwe murakoze cyane kuba mwitabiriye hano rwose Imana idufashe twese kandi ijye ibidufashamo njye ngenda nsinzagira isi yose ivuge perezida nyaperezida aratanga ikiganza cy'amahoro masaa ruda ni inyuguti eshanu bambaye karuvati nziza na United Democratic Advancers for 200 good menekoses for Rwanda 2000 good menekoses for Africa and
2000 good many causes for Africa, 20,000 good many causes for the world.